Ese waruziko nibura buri rubuga usuye muri eshatu zo gukurura amafaranga kuri internet aba ari scam. Iyi nkuru iratangaje kandi iranababaje icyarimwe. Gusa kandi nanone izi mbuga zirakomeza kuvuga uko bukiye n'uko bwije kandi buri munsi. Nawe se reba amahoza cyangwa link wirirwa wohererezwa kuri internet ku mbuga nkoranyambaga ngo uzikandeho. Ni nyinshi birumvikana kandi izi mbuga z'abatubuzi kuzitahura bisiga bigoye cyane, akaba ari niho mpamvu amamiliyoni y'abakoresha internet kimwe n'izi mbuga bahura n'ubugambuzi bwo kuri internet buri mwaka. Niba ukibona link yari yose wohererejwe n'umuntu ukihutira kuyikandaho, ndagira ngo muri aka kanya nkumenyeshe ko waba uri mu mazi abira cyangwa mu kaga gakomeye cyane. Hano kuri X menya tugiye kubereka uko watahura urubuga niba rwizewe cyangwa ari baringa utiri gukanda kuri iyo link wohererejwe cyangwa se ngo ubanze kwiyandikisha ngo urebe. Niba utarakora subscribe yikore ubundi kandi no kunzogera maze ujye ukurikirana ibiganiro byiza nk'ibi mu buryo bworoshye cyane. Muri kumwe na Mr. Buddha muhawe ikaze. Bitewe nuko abantu biyemeje gukorera amafaranga kuri murandasi baba bumva ko nta mahirwe na make bashaka ko yabacika, usanga bihutira gukanda kuri link yari yose bohererejwe babonye kuri murandasi ku mbuga nkoranyambaga n'ahandi. Waba yoherejwe n'uzi cyangwa utazi, akenshi niyo batabyizeye yewe bajyaho bakiyandikisha gusa ngo bazarebe uko bizagenda mu nyuma. Nyamara iri ni ikosa rikomeye cyane ukwiye kwirinda niba ushaka gukorera amafaranga kuri internet. Dore impamvu abatubuzi cyangwa scammers basigaye bakoresha amayeri ahanitse cyane ku buryo kubavumbura bigorana, cyane cyane iyo utabamenyereye. Abakora website irimo kabutindi, iyo website ishobora kuba yifitemo ibyitwa malware, spyware, virus, ransomware n'ibindi. Bihagije kuba wakanda kuri iyo link gusa, ubundi amakuru yawe akanyanyagizwa ahantu hanyuranye harimo no kuri murandasi yirabura darknet, ariho ibi byose bibera maze password zawe, amakuru ya banki akwerekeyeho, makuru yihariye yawe cyangwa se personal information abashobora kubonwa n'abo batubuzi, maze abahakazi nabo bagakora akazi kabo, nawe urumva igikurikiraho nushyira mu nyurabwenge. Kugira ngo ibi bitazakubaho rero ukurikirana buri kimwe cyose igiye kubera hano muri iyi video usobanukirwe. Mu gihe uhererejwe link aho kuyikandaho ahubwo yikorere copy cyangwa ufate adresi zayo. Nk'urugero kuri iyi link yacu adresi zayo ni www.virari.limited. Nurangiza ujye muri Chrome cyangwa indi browser ukoresha ushaka urubuga rwitwa Scam Advisor, rumwe muzizewe cyane mu gutahura imbuga z'abaringa kuri internet. Nurugeraho aho mu mwanya w'ishakiro ako ka box nyine ubona, ukande ubundi ugumisheho ubundi ukore ibyitwa paste ubundi ushakishe. Numara gushakisha uzahita ubona byinshi kuri urwo rubuga niba rwizewe cyangwa rutizewe. Murabona ko kuri urugero rwacu twafashe kuri Virari batubwira ko rushobora kuba ari baringa cyangwa scam, aho rufite inota rimwe ku ijana nk'uko tubikesha nyine uru rubuga rwa Scam Advisor. Aho ushobora kugenda usoma byinshi kugira ngo usobanukirwe mu buryo bwimbitse, bati no kubera iki rufite amanota y'ubwizerwe make, ugasoma ugasobanukirwa. Banakwereka kandi ibyiza byarwo positive highlights ndetse n'ibyo runengwaho negative highlights. Aho ushaka ni byiza ko wabanza gusoma aya makuru yose mbere y'uko nyine wakoresha urwo rubuga uri kugenzura kugira ngo umenye byinshi byerekeye urwo rubuga. Bakureka kandi igihe urwo rubuga rwaba rumaze, ba nyirarwo, adresi zarwo, igihugu rukomokamo n'ibindi byinshi binyuranye nk'uko uri kubibona hano kuri screen yawe. Aha kandi niyo ushaka uza kureba ibyo barukoresheje imbere baruvugaho, ibyitwa reviews, ukareba ibyiza n'ibibi, byose ukagenda usoma ugasobanukirwa. Dore icyo ukwiye kumenya: Scam Advisor ntishingira inamba ku bitekerezo by'abantu baba baratanze ku rubuga runaka, ahubwo ikoresha uruvangitirane rw'ikoranabuhanga risa n'iriza ubwenge rihambaye rya Artificial Intelligence AI, kandi yita ku bintu byinshi binyuranye igenzura urubuga runaka, bigatuma benshi bizera urubuga rwa Scam Advisor mu kubabera umuyobozi mwiza mu bijyanye no kuri internet no guteka iyo. Gusa ariko nanone bitewe n'uko ari gahunda za mudasobwa zikora iri genzura haba ashobora kugaragaramo amakosa nubwo atabari menshi. Mu
mugihe ushaka kumenya ibitekerezo n'ibyiyumvo by'abakoresheje urwo rubuga ushaka kugenzura mbere yawe, wajya kuri uru rubuga rwitwa trustpilot.com, hanyuma ukajya mu ishakiro ryayo ugakora paste kuri rwa rubuga nyine uba wakoreye copy, ubundi ugashakisha cyangwa se ugashyiramo address, ubundi ukareba ibyiyumvo binyuranye by'abarukoresheje imbere yawe n'icyo barutekerezaho. Aha kandi ushobora kwita ku bintu bigiranye nk'igihe icyo gitekerezo cyagiriweyeho n'ibindi, uwagitanze ndetse n'icyo yari agamije, nawe ugakora ubusesenguzi bwawe nyine. Aha kandi mu gihe ushaka kumenya byinshi byisumbuye kuri urwo rubuga rwo gukorera igenzura, wasura urubuga rwitwa www.whois.com, naho ugashakisha nk'uko twabibonye mbere. Aho bakwereka igihe urubuga rwahangiwe, igihe ruzarangirira, impinduka cyangwa update zabaye kuri rwo, izina ry'ububiko bw'amakuru, servers, igihugu, irangamimerere cyangwa status y'urubuga n'ibindi byinshi binyuranye. Muri scam advisor. Icyifuzo cyangwa ikindi cyose mwifuza ko twazabageza ubutaha, mwatwandikira muri comment cyangwa se mukaba mwatwandikira kuri nimero yacu ya WhatsApp ariyo 0780033446, tukabafasha. Mwari kumwe na Mr. Buddha, Imana ibahezagire.